umva baby ngiye mpfa kuba namunyari umva byihuse nashaka kumvamo shamva nibuze kunyaza neza byatari jana ndayemera ewana baby none se shimifuse baby hanarimo none ugeze anga nishakiraga umuntu wanye kubitura buturu tu eh sherida ageje gusa nge none yo nyara kubi nanyara eh cyatagombera kugura bizani ku kwezi kuba namunyari umva byihuse nashaka kumvamo wambaye neza cyane nziza kubi arimo ego arimo menshi I love you. Thank you. Baby, no, it's. No, it's a shakanga. Eh, man, miss. Chukura wind, the shaki jam. Vision. Much. Much. Ewana, ko nta kazi kanjye wakintu. Ewana, tugende.